Ari mwe mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu, nje ndagenda nyajyanye, niba atari ibyo agumane kiriya gihano. Ushaka rero wampa imbabazi nkaguha akaresi. Uretse gatoya mushaka nimero za muganga. Umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga, bikarangira agiye akarongora undi. Kubera iki? Ndavuga nti nanjye reka mugendere. Naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye, ariko abakimuhaye ni bande? Ni muganga. Muganga noherereje amafaranga. Ubwo iwabo bashatse ubwumvikane, banyemerera ko bagomba kumpa 4 miliyoni. Papa we muzehe, uwo ubwo ni data bukwe, niko nabivuga, agomba kumpa 4 miliyoni. Yes, nyuma yo kuganira na bano baturage bagiye batandukanye, tugize amahirwe tubona umusaza ubyara uyu muvandimwe wakoze aya mabara yo gushaka kwigarurira amafaranga y'umwana w'umukobwa. Muragiye murya muri menge mwa basore mwe. Tubonye muzehe, tugiye kumusuza tumubaze uko yitwa, tunamubaze ese ibi bintu byagenze bite. Muze, muraho neza? Muriho, muriho. Babita Amakuru yawe marata mwana wanje? Witwa nde rero? Nitwa Ruvugunde Emmanuel. Yego. Ibintu byabereye hano, nanjye nitwa Junior, ndi umunyamakuru wa Ibanga TV. Twari tuje hano kugira ngo tukubaze ese ibi byabereye hano wari ubizi, byagenze bite muri makeya? Ibintu nari mbizi, ariko nabonye umukobwa aza gusura umuhungu wanje, bigeze aho bafatanya kubaka inzu. Nzi ko umukobwa ari we azazana. Bigeze aho ngiye kubona mbona azanye undi. Ubwo mpagurutse mbonye abantu benshi cyane, ubwo ndahaguruka ndashungera ndareba. Ubwo bigeze aho nsanga umuhungu wanje ari hejuru y'inzu ari kubaka, ariko rero muri icyo gihe inzoka zitazimurirana cyane. Niko turi kubireba, ariko n'ubundi iyi nzu iracyubakwa uko bigaragara. Ubundi iyi nzu ni iyande hagati y'umukobwa ndetse n'umuhungu? Y'umuhungu wanje. Umukobwa batetanaga rero akaba yari yitwa Sandrine. Ubwo ugeze aho aramwanga, azana undi. Azanye undi, ubwo bigenda guco rero, sinamenye uko byahereye. Ibijyanye no kuba barimo basobanurira abaturage ko ndetse n'uyu mwana w'umukobwa bavuga ko amafaranga yubatse iyi nzu ari ayo umukobwa we yizaniye, akaza kubaka hano afasha umusore kugira ngo bayibanemo. Ibyo urabivuga? Abaturage bavuga yuko ayo mafaranga yubatse iyi nzu kari amafaranga y'uwo mukobwa witwa Sandrine, ayaha umuhungu wanje. Nibyo. Nawe urabizi ko ari byo? Nanjye ndabizi, n'abaturage barabizi. Yego. Amafaranga yubatse iyi nzu ntabwo ari ay'umuhungu wawe, ni ay'umukobwa yizaniye. N'ay'umukobwa witwa Sandrine, ibyo nabyumvishe mbitara mu makuru. Hanyuma ibijyanye no kuba umubare we ari kuvuga ko yaba ari amafaranga menshi, ni nkangahe? Kuba bari bayitaranyije ayo mafaranga, umusore amubyara by'amafaranga, numvishe ari kuvuga ngo ni 4 miliyoni zishobora kuyirangiza, asigaye bakayitaha bakayijamo. Bigeze aho rero aramuhinduka. Aramuhinduka azana undi. Azana undi. Ubu rero niyo nduru iri ahangaha. Sinzi niba twakubaza ku bijyanye n'uko byagenze. Ese ibijyanye no kurira hejuru iriya ku ibati n'inzoka azambaye kuriya, byo hari icyo biziho? Inzoka yari uriya yaje hejuru, tujya kubona mbona zimuriho hejuru. Ngo bigeze aho ntabaza abaturage, baraza barashungera barareba. Yego, muze, wari uvuze uti rwose ibintu byabaye nawe ntuzi iyo biva n'iyo bijya, ariko se biraguma gutya? Ese ko umukobwa arimo aravuga ngo amafaranga ye arayakeneye, cyangwa se umukobwa mwatanze asohoke mu nzu, noneho waba ari we ujyamo, ibintu urabikora ute nk'umusaza? Mfite urutoki hano. Bona aka kanya mvugira none nshaka kugira ngo mpatange amafaranga uwo mukobwa agaboneke, kubera kuko nawe agiye kuza. Muyamusubize? Turamusubize. Uyu muhungu wanje ngo asubire mu bundi buzima bushasha. Bivuze ngo ubwo uragurisha isambu yawe ubone amafaranga? Dore ngiyi niyo urutoki ndayitanga pe. Amafaranga aboneke. Ngasubize. 4 miliyoni numva bari 4 miliyoni banciye ndazisubiza bona aka kanya. Wahita ubwira cyangwa se ukagira iyihe nama urubyiruko rujya rugira gutya bakarya amafaranga ya bagenzi babo babajijisha ngo bazabana, nyuma akifatira undi? Akifatira undi. Inama wabaha? Ubwo inama naba hari abasore bubu ubu ni kuja baritonda gupfa kwiyara amafaranga y'abakobwa. Dore nkuko urabanje nkuko bimubayeho, icyo kintu nababwira, baje barapfa gushyikira amafaranga y'abakobwa. Reka dushimire muzehe uduhaye aya makuru, hanyuma dukomeze n'abaturage tuganira. Ndi Junior. Yes, reka nongere mbasuhuze cyane mwese abakunzi ba Ibanga TV. Mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi? Jyewe nitwa Junior, umusore wanjye utagira imigozi imuhambira, ikindi ko kumushwi si impuhwe z'agaca. Right now turi aho bita Ikibungo, ni mu karere ka Ngoma niba ntibeshye. Habereye ibikorwa bidasanzwe bijyanye ni inkuru itangaje. Twakomeje kubereka ibintu byinshi cyane mu mashusho twagiye dufata. Turi kumwe n'umudamu hano, batubwiye ko yagize atya agateretana n'umusore nyamusore, akajya amubwira ati: "Ariko rero buriya twubake akazu tuzabamo, ariko urajya umpa ku gafaranga." Amafaranga arayamuhereza, maze amaze kuyamuha umusore yibengukira undi mukobwa. Umukobwa ni uyu nguyu, turaje tuganire ikiganiro gifatika. Muraho neza? Muraho. Witwa nde rero? Njyewe banyita Sandrine. Bo uriya musore uko twamenyanye, njye twaramenyanye mu bundi buzima, ariko njye mfite amafaranga. Naracuruzaga, ndi n'umucuruzi, mfite papeterie. Ubwo birarangira umusore araza muhana akazi, ariko nyuma tuza guteretana. Noneho nkajya nkora nkamuha amafaranga, naho kumva umusore ari kugenda akiyubakira iwabo, sinkamenye ibyo ari byo. Nyuma yaho yuko amafaranga abona ko hari ukuntu njye bitangiye kugenda, aragenda yubaka iwabo. Amaze kubaka iwabo ahita arongora undi mugore. Arongora undi mugore mu mafaranga? Noneho arongoye, nyuma nza kumenya amakuru ko yarongoye ariko mu mafaranga yanjye. Ubwo byararangiye, birangira, ariko nyuma yaho ndavuga nti umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga, bikarangira agiye akarongora undi, kubera iki? Ndavuga nti nanjye reka mugendere. Umuntu inshuro ya mbere andangira umuvuzi gakondo, ariko kubera ko uyu munsi hari abantu b'abavuzi gakondo uha amafaranga utamubona, akanga kuhagera, nyuma y'aho akayakurya, ndatinya. Undi muntu sinzi ukuntu yasanze icyo kiganiro tugifite, ariko mfite ikibazo, uri kumva, nari mfite ikibazo, abampaye nimero y'umundi muvuzi gakondo, ndamuhamagara. Muhamagaye anca amafaranga 100,000 n'igiceri cya 20. Nyuma ntinya kuyohereza. Kamerama, bereke hejuru y'inzu ibiri kuhabera. Ntinya kuyohereza, ariko ndangije ndavuga nti ariko reka nyohereze. Njyewe nihamagarira uwo muvuzi gakondo, turavugana. Tumaze kuvugana arambwira ati: "Shyiraho amafaranga 100,000 n'igiceri cya 20, nkwereke wa musore wawe, niba ari n'umugabo wawe mukwereke koko uko yakabivuze." N'undi muntu uzatekereza kugira ngo arye amafaranga y'abandi adashoboye gutunga umugore, bizamubanira ikibazo. Reka tujye ku bijyanye biri kubera hano ubu tuvugana. Tuje tugera hano dusanga hejuru y'ibati hari umupapa, niba ari umupapa niba ari umusore simbizi, nabirebaga ndi ku ruhande hariya. Ndaje njyewe njye no kubireba mbere mbyereke n'abantu live. Wambaye inzoka mu izosi zirenga zingahe? Sinabaze, ntabwo ndabireba neza. Biriya ni ibiki ubundi? Na n'ubundi ntabwo ntacyo arabona, nta kintu yari yabona. Biriya ni ibyo ubonesheje amaso yawe gusa. Abavuzi gakondo barahari. Ubwo rero ubwo ushaka kuvuga ko hano kuba wahaje gutya, ibijyanye no kuba umuntu ari hejuru y'amabati kuriya, ubundi wakoresheje iyihe technique? Njyewe ikintu cyatumye icyizere kiza, muganga nahamagaye wowe ubwe niwe wambwiye ati: "Genda ahantu umusore yubatse urasa." Ariko Niho hano, dore amazu yubatse ngaya, nimba muyabona, dore ngaya. None arambwira ati: "Genda aho umusore yubatse, amafaranga watanze hano, andi uzayampa ari uko umaze kubona ibyawe. Amafaranga watanze, genda aho umusore yubatse, urasanga uwo musore koko, urahamusanga n'ibihano namuhaye." Ndaza, niko kuza gutya. Ariko kugira ngo nzi cokora Imana ni na nziza, na n'ubundi naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye, ariko Abakimuhaye ni bande? Ni muganga. Muganga noherereje amafaranga. Ubwo iwabo bashatse ubwumvikane, banyemerera ko bagomba kumpa 4,000,000. Papa we muzehe uwo, ubwo ni data bukwe niko nabivuga, agomba kumpa 4,000,000. Ariko ndava hano ari uko ayo mafaranga nyagendanye rwose pe, kugira ngo igihe ibihano nasabye bimuveho, ni uko bagomba kumpa ayo mafaranga nkayagendana, cyangwa se tujye 4 miliyoni ugenda uzijyanye? 4 ndagenda nzijyanye, nta kindi kintu mbashakaho. Umusore wabo bamugumane, bampa amafaranga namuhaye, nta 4 miliyoni. kindi. Wa musaza ari hedi? Abaturage mumfashe, umusaza twahoze tuganira kare ari he? Musaza ufite ubumuga rwose bw'akaguru, mundebere wa musaza di, mundebere wa musaza aze hano, aze yisobanure mu buryo ki agiye kwishyura amafaranga y'umuhungu we yagiye akubaka iyi nzu, yarangiza akazanamo undi mugore. Muze, wa musaza ari hedi? Ngwino hano usobanure rwose, nubwo atari mu rukiko, ariko ugira icyo uvuga. Umukobwa wawe nguyu. Muri wawe se, muraho, muraho. Mwarampemukiye, none uri kwanga Ntabwo no ari ukuguhemukira wa kunsuhuza. mukobwa we. Yego, uyu mukobwa ati amafaranga yariwe hano. Mbere ya byose urabanza utangire usobanura uburyo ki uri buze gutanga amafaranga y'umuhungu wawe yariye, cyangwa se yubakishije inzu akazanamo undi mugore. Ni kubyumva. Yego, aravuze ngo aragenda yajyanye. Ukuntu ibibazo bimeze rero, ho ngiye kwatisha ubwo murima gwanjye gw'urutoki, none ndi kubona bashaka kumpa igihe, yamuha namwandikira rese we n'igihe nzamuhera. Buriya rero reka nkubwire muzehe, narabafashije binahagije. Umenye kuri kuvugana n'umusaza, uvuge gahoro gahoro. Wigeze, oya pe, wigeze umburana ikintu? Buriya biranababaje cyane kuba rimwe mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu. Nje ndagenda nyajyanye, niba atari ibyo agumane kiriya gihano. Ushaka rero wampa imbabazi nkaguha akaresi nkakubwira igihe nzaguhera. He? Ariko inyandiko ni ibintu bisanzwe. Nimutayampa Tuzayaguha. muzayampa Nje ryari? nzakwihera. Hano hari abaturage benshi, narahemukiwe kandi n'abantu barabibona ko nahemukiwe. Ushaka igihe- Mwa baturage mwe, nta nahemukiwe. Uri kubona ushaka igihe kingana iki? Ntabwo nahemukiwe, mwa baturage mwe. Uretse gato, buretse bitubeshya, niko yarahemukiwe, ntiyahemukiwe? Yarahemukiwe rwose. Aho rero muze ishyura rero. Kwishyura aho nshobora kumwishyura, ariko nampa imbabazi rwose ndamushakira muri ino minsi. Cyangwa umuhungu wawe agume hejuru hariya. Oya, mumuhe imbabazi aveyo amanike. Muzayampa ryari kugira ngo dukure ibintu mu nzira? Ndi kubona Muzayampa ryari nge dukure ibintu mu nzira, mugumane umukazana umunsi wanyu? Ndi kubona nazaguha nko ku itariki nk'5. N'ejo bundi nta kibazo, ndabyemeye. Bazana urupapuro uyu musaza yandika asinyeho. Nta bindi. Sinya rero. Ndasinya. Usinyeho. Ndagusinya rwose. Amasezerano Ukazana- yumvikana rero. Nimuramuka ningaruka ntuyana Aho naguhemukira. hazaba ibiruta biriya, hazaba biriya. ibiruta biriya. Kumusubiza hejuru. Oya. Usibye umubabarire. kumushyira hejuru, noneho Oya, tuzamukorera mubabarire, ibirenze ibyo mubabarire, mwabonye. mubabarire, amafaranga Yewe nzagushakira. munyamakuru, reka nkubwire, sibyo? Ikizakurikiraho tuzakora ibiruta ibyo noneho bamukoreye. Nta kibazo. Nizeye umuvuzi wanjye. Nta Okay. kibazo. Ndamwizeye. Hanyuma muze reba ukuntu rero usinyira umuvandimwe, tumenye Mwandike ako gapapuro musinyire. Kari hehe rero? Ehe, mugashake rero. Nagashake uwo mukazana wanjye. Genda uhige agapapuro uzane bagusinye. Yewe, hagira umuntu unshakira urupapuro, munshakire ikayi. Urakoze cyane. Sawa, nta kibazo. Muze Akira. urandika gute kandi? Akira, shaka umuntu ukwandikira. Ndebere umuntu, mundebere umuntu wanyandikira. Umuntu uzi kwandika ni uwuhe di ngo adufashe andika? Ngava tudufashe. Andika uru rupapuro rwose. Narwandike. Ariko ubwo nta bagabo barimo, abagabo nabo bose buzuye, turazinyweye izi ngizi rwose. Nzigusabye aba ariko muzaziterura, aba ariko Ndazizi, ndazizi rwose, ndiko zaziterura zose ntazazikwiye. Ngo nimero za muganga Nimero barazishaka. za muganga, uzishaka nambwire nzimushye. So ubwo rero ibintu bijyanye n'ubwumvikane, tuvuge ko ibyo barimo bandikira hano bigomba kubahirizwa. Bigomba kubahirizwa muze, nambwiza ukuri niba bitazubahirizwa. None neje nabyubahirije, nibandike. Ngo babahe nimero za muganga. Uyishaka nambwire nyimushye. Uretse gatoya, mushaka Nimero za muganga. Bawe Ndayifite, kanyibashye. Nimero ya muganga urayifite? Ndayifite pe, kanyibaye. Uyishaka ni 0783756786. Utayumva neza nambwire nyimusubiriremo. Mwayumvise ubwo nimero? Ewe, atanga igihano, uziba nawe muzamujane. Muyimusubirire muri iyo. 078336575678. Iyo niyo nimero ya muganga. Iyo niyo nimero ya muganga, n'umuntu uzabahemukira. Sha muzajyeyo rwose, mbahaye icyizere Hanyuma kizima. rero jyewe nanjye ubwanjye ku giti cyanjye nka Junior, nanjye ngira ibibazo, nanjye ndi umuntu. Ubundi uwo mugabo umuntu yamuvugisha ati niba ari umugabo, niba ari umugore, niba ari iki? Umuntu yamuvugisha ate kuri nkamuhamagara telefone, ukumva. ukamumpa nkamubaza ukuntu afata Ariko mana umuntu we. akamuzamura hejuru iriya muri buriya buryo. Ewana, ushaka ko muhamagara? Sinawe ubyumve, reka muhamagare mubwire ko n'umuntu wanje nanamubonye. Reka muhamagare. Arega yari chéri nubwo bwose ampemukiye. Akabi gasekwa nk'akeza. Yari chéri, ariko na muzarabizi muze ntacyo Nta kibazo. ntabakoreye. Kureba ukuntu mwishyura nyine ubwo. Nta kibazo, 1,000,000 ndazimushakira ku itariki 5, azaza zifate mu gitondo. Mugawiriwe. N'abagabo ba Ego. Ubu Iyo tubonye ibintu tuvugana. nk'ibi, ntabwo umuntu abinyuraho. Ngo ndi wa mudamu Yego, wakuzaniye ibyo birasanzwe. ikibazo cy'umusore twakundanye akantwara amafaranga akubaka iwabo. Wari wambwiye ngo nguhanire. Umva, uko nakabisabye, ewana muga n'abandi bazakugane pe. Uko musanze hejuru ku ibati. None amafaranga yari yasigaye rero ugomba guhita uyatanga, sibyo? Ibyo nta kibazo, ngiye guhita nyagwa kuri telefone. Nta kibazo. Ngiye guhita nyagwa kuri telefone. Sore, watanze 120 n'igiceri cya 20. Yego rwose, niyo nari naguhaye. Okay. Urakaye kandi ibibazo Ikibazo byakemutse. cyose wagira. Oya, ndakariye uyu musaza. Umusaza se niwe ni njyewe. Nta kibazo muga, ndakariye uyu musaza, nibo bampemukiye. Amafaranga yariwe n'umuhungu. Barampemukiye arega. Ngiye kwishyura ibintu nzi. Muga, urakoze, Imana iguha umugisha. Zana muvugishe. Muraho, muraho nyakubahwa. Uraho neza. Amakuru? Ni amahoro. Ninde tuvugana? Ndi umunyamakuru wigenga, nitwa Junior, nkorera televiziyo yitwa Ibanga TV Online. Kugira ngo mbavugishe numve ibyo ari byo, ibyo nsanze hano ku muhanda nyine birandenze mfata. Ibintu by'abanyamakuru ki harya biremewe kuvugana namwe gutyo? Ahubwo twakabaye turi kukureba dukurikije ibyo twabonye. Urumva ngiye kubera ko nkorera ahantu kure y'aho ibibazo biba byabereye. Hari umuntu bigora kunyoherereza nk'ama essence, ugasanga nta mafaranga afite, ariko aho ngiye wabura, igihugu cyose waba urimo, iyo umbwate umuntu yampemukiye. Bakwita nde mbere na mbere? Bakwita nde, ko twibagiwe kukubaza amazina? Bakwita nde? Yewe nitwa Muganga Saba. Muganga Saba. Uherereye hehe nk'ubu nonaha ubu turi kuvugana? Ubu gutya tuvugana ndaho bita ku Gikongoro. Ku Gikongoro. Ariko nkorera ahantu hagiye hatandukanye. Hari igihe mba ndi mu Rubaya muri Kongo, biterwa na Kampala ngo hari igihe bitewe n'aho undi, ariko aho mba ndi hose niyo unyandikiye kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara, iyo nakwitabye witabwa na madamu, kubera ko nawe turakorana, nawe ubwo bushobozi narabumuhaye. Yego, reka tuvugishe ukuri mu bantu hano turi mu mbaga y'abantu y'ibintu mwakoze, mufata umuntu mumumanika hejuru y'ibati. Ubundi mubikora mute tutabeshyanye? Urumva nta rwego twahasanze, nta ki twamubonye hejuru iyo Njye ni ukuvuga ngo ndetse ubushobozi azengurutswe n'inzoka mu ijosi Ubushobozi ryiwe. bwanjye, mfite inzoka 6000 zo Ibihumbi gukora akazi, 600 zo gukora akazi. By'inzoka? By'inzoka. Ubu tuvugana izo ziri aho, hari n'izindi nohereje ahandi ku basambanye, ku bacanye inyuma, njyewe ni ku bajura, ku bahemukiwe, ku barozi, ni benshi cyane. Reka Njyewe mfite ikibazo. Reka tujye wenda umuntu aza nimero bazitanze, bazivuze, nazumvishe, ndaze nzisubiremo wenda n'abandi bantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye, ariko tujye mu kuvuga ngo ukora ute ubundi nyine, uko ubikora, ubikora ute? Njyewe iyo umpamagaye, iyo ushaka ko nkugera iwawe mu rugo, wishyura essence y'imodokari yanjye bitewe n'aho uri. Washaka ko ngufasha ukaza iwanjye, icyo gihe nkubwira aho mperereye bitewe n'aho nakoreye muri site y'icyo cyumweru. Ariko niyo umbwira ati ngiye kugera bitewe n'abantu baba bari mu mahanga akampamagara, nabwo ngufasha uri kure. Ibyo nibyo nari ngiye kugeraho mvuga ntese ko ushobora guhamagarwa n'umuntu uri aho ku Gikongoro tubwiye uri, hanyuma si uri Uganda we? Uri Uganda, icyo gihe urampamagara nkagufasha online, cyangwa se nkakoherereza madamu akakugeraho, cyangwa ngiye nkagufasha turi kumwe, kuko mfite nimero yanjye n'iya madamu bari gukoresha. Iyo mbuze, icyo gihe madamu arakwitaba, kuko ibyo nkora nawe arabikora. Uyu mwuga mukora urimo ibintu byinshi, abatekamitwe n'ibiki n'ibiki, wowe utandukaniye he n'abandi? Njyewe ni uko nguhanira online, nkaguhana abantu bahari. Yewe, ntabwo nkubwira, niyo utari kubyumva neza ndakubwira ati: "Tega unsanga aho nkorera." Harya ufite Cyangwa inzoka se ibihumbi nkabanza 6000. Akira umuntu wawe. Muze wumve, 6000 by'inzoka ubwo ngubwo. None Muga, urakoze rwose nawe. Wakongeraho Ndi kubona iki? atinye ngo kubw'ibihano utanga, ndi kubona nawe Nta kindi kintu agize nakongera. ubwoba, ariko pe ndagushimye, wakoze, nicyo kintu cya mbere ngushimiye. Bo abantu bose baba bazi ngo bafate iyi nimero bajye baguhamagara, yuko ni nk'aho wabaye umucunguzi wacu, niko twanabivuga. Yewe, umuntu nunampamagara ukambwira atari umuntu wampemukiye n'abo bamwitirira bose, umpamagara ijwi ryanjye rirumvikana. Uwo wumvishe atari wongewe, umuhamagare. Umuhamagare umubwire ati: "Ndashaka muganga Saba, tuvugane." Hari ni nimero nkoresha, iyo utambonye kuri iyo, niba ufite uburyo wayandika nayo mukayikoresha, nta kibazo, mu rwego rwo kugira dufashe Abanyarwanda. Yego, yimbwira nayo nyandike. Ni 079. Yego, 079. 25. 25. 5. 5. 73. 73. 5. 5. Iyo niyo ya madamu. Iyo umpamagaye wenda ndi gufasha abantu, ndi muhuze, uhamagara n'iyo ngiyo, arakwita bakakuma, cyangwa nawe akagufasha, kuko nawe ni muganga, ubwo bubasha arabufite. Urakoze. Urishyura rwose, kwandika wasoje, byarangiye. Yego rwose. Rwasigaye Urakoze. gusinya, mukubiteho amasinyatire Nagushimye ku kandi byanditswe, amafaranga ubundi asigaye ngiye dusoze guhita nyaguha kano kanya ikiganiro. Tuvugane kankande mpite mwoherereza. Muce bugufi hano musinye. Sawa, nawe Ariko muzehe urakoze. uramuzanira, kuko urabona afite ubumuga. Amanze noherereza umuganga wanje amafaranga. So mbere y'uko bajya muri ibyo byose, abantu badukurikiye kuri Ibanga TV, ukeneye uyu mugabo w'akataraboneka ugira atya, waba wahemutse akagucishaho akanyafu, N'uwayabonye. muhamagare n'ubundi. Nawe urakoze. Ariko ubwo wakoze inkuru we, nta kintu mushobora kumuha kugira Uwakoze? Kuku nguku nahagaze mu mwanya munini, ubu yamuhaye wenyine, njye nta kintu muri we. None se nawe wari ushaka kuntunganya guhe? Nari ndimo mvuga nti uko byagenda kose, uyu mugabo niba umukeneye, hano ni ku Ibanga TV Online. Turebe niba mwasoze ngaho, nibasinye hanyuma dusoze. Uramuhamagara n'ubundi uko byagenda kose kuri 078, yitwa muganga Saba, 078 37 nawe nayifashe, nta wamenya, wabona hari umuntu uzagira gutya akamenyera nkahita gusoza. 078 37 56 78 6. Uwo ni muganga Saba, jya wiyaranje, hari umuntu ngiye gukoma nanjye mu kanya. Mwarampemukiye. So mwakoze cyane rero kuduha amakuru mwese, Imana ibahe umugisha.